Philadelphia Imana iratsinda. Yesu ashimwe. Amen. Yesu wacu nahabwa icyubahiro. Amen. Ni Gatera Jose nkuko bisanzwe guturuka muri Philadelphia. Ndashimira Imana y'amahoro, Imana ishobora byose, Imana yo kwiringirwa, ihabwa icyubahiro. Data nashimwe kuturinda, data nashimwe gushyirwa hejuru, data nashimwe nahabwa icyubahiro muri byose. Reka rero dutangire tubasuhuza mwese abadukurikirana, inshuti zacu, abadusengera, abadushyigikiye mwese. Imana namwe bashyigikire bafata amaboko kubw'uyu murimo mwiza wa Kristo. Nkuko bisanzwe rero nababwiye ni Gatera Jose guturuka muri Philadelphia, niho nkorera umurimo w'Imana. Reka rero dutangire dusoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo muri Yohana. Turasoma Yohana ibice byaho 11, turahera ku murongo waho wa 35 tugere kuri 44. Twumve icyo Yesu ashatse kuvugana natwe. Turi kumwe na Mugisha Manase, kaze tugahaye karibu. Yego murakoze. Umutwe w'ijambo ravuga ati Yesu azura Lazaro. Ngo Yesu azura Lazaro. Murongo wa 35 ravuga uti Yesu ararira. Yesu ararira. Abayuda baravuga bati. Abayuda barako baravuga bati Dore ye. Nimurebe uburyo yamukundaga. Nimurebe uburyo yamukundaga. Ariko bamwe muri abo baravuga bati. Ariko bamwe muri bo baravuga bati Uyu ko ahumura impumyi. Uyu ko ajya ahumura impumyi. Ntaba yarabashije kubuza uyu napfe. Ntaba yarabashije kubuza uyu napfe. Murongo wa 38. Yego. Yesu yongera gusuhuza umutima. Yesu yongera gusuhuza umutima. Agera ku gituro. Agera ku gituro Cyari isenga. Ishyizweho igitare ku munwa. Ishyizweho igitare ku munwa. Yesu arababwira ati. Nimukureho igitare. Nimukureho igitare. Marita mushiki wapfuye aramubwira ati. Databuja. None aranuka kuko amaze iminsi 4. Murongo wa 40. Yesu aramubwira ati. Sinakubwiye nti. Niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana. Nuko bakuraho urutare. Yesu ararama aravuga ati. Data. Ndagushimiye kuko unyumvise. Ubwanjye nari nzi yuko unyumva iteka. Jewe nari nsanzwe mbizi ko unyumva iteka. Ariko mbivugiye ku bantu bangose. Ngo bizere yuko ari wowe wantumye. Murongo wa 43. Yego. Amaze kuvuga ibyo. Arangurura ijwi rirenga ati. Lazaro, sohoka. Uwari apfuye azingiwe mu myenda amaguru n'amaboko. N'igitambaro gipfutse mu maso he. Yesu aramubwira ati. Nimumuhambure. Mumureke yigendere. Mana ishimwe. Amen. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo itegeko ritanzwe na Yesu rirabohora. Itegeko Yesu avuze, itegeko Yesu ategetse rirabohora. Itegeko ritanzwe na Yesu rirabohora, rirakiza, rirazura. Icyo Yesu avuze, icyo Yesu ategetse, arabwira ati nimumubohore. Aha ni igihe Lazaro, Bibiliya ivuze ko Lazaro
ubundi Lazaro na Marita na Mariya baravukanaga kandi yari inshuti ya Yesu hanyuma Bibiliya iravuga ngo aza gupfa arapfa inshuti ya Yesu irapfa. Inshuti ya Yesu igira ibibazo. Inshuti ya Yesu nayo ishobora gufungwa, ishobora kurwaza, ishobora guhura n'ibibazo. Inshuti ya Yesu ishobora kugera mu kibazo, ariko nje kukubwira ngo itegeko rya Yesu rirabohora kandi kuba inshuti na Yesu ni ukwiteganyiriza. Kuba inshuti na Yesu ni ukwiteganyiriza. Lazaro yari inshuti ya Yesu, agera igihe arwara aranapfa, ndetse ngo babimubwiye ngo Yesu arasibira kuko ari mu rugendo, ari mu ruzinduko, asibirayo kabiri. Ngo ahagarukiye ngo mushiki we Marita aramubwira ngo mwigisha, yuza kuhaba inshuti yawe Lazaro ntiba yarapfuye. Ariko Imana itugirire neza kuko itegeko rya Yesu rirabohora. Yo Yesu mwabanye, yo mwabaye inshuti, yo mwabaye bavandimwe, yo wakunze Yesu nawe akagukunda, yo mwishingikirijeho, niyo waba warapfuye urazuka. Ibyawe niyo byagera ku mpera y'isi arabigarura. Yo ubaye inshuti ya Yesu ntabwo bivuga ngo ntiwagira ikibazo ariko akigukuramo. Ntabwo bivuze ngo ntiwahura n'intambara ariko arakwarura, akurwanaho kuko uburuwe. Muririmbyi wa 16 avuga ngo aba Yesu bishimira izina rye ryiza, ngo ribamara imibabaro, ngo rirabatinyura, ngo umutima ukomeretse ngo niryo riwukiza, ngo ushonje riramuhaza, ngo riruhura umuntu yarushye. Ndagira ngo uyu munsi wizere mu inshuti ya Yesu. Itegeko rye rirabohora, itegeko rya Yesu rirakiza. Yavuze ngo kira urakira. Itegeko rye yategetse gusa, agategeka abadayimoni barahunga, impumyi zirahumuka, amatwi birumva, ibimuga birahaguruka, indushyi ziraruhuka, imfubyi ziriga. Iyo yategetse pfakazi barashaka, batagira shinge na rugero babaho. Iyo Yesu yategetse, ageze ku musaraba aravuze ngo abarushye n'abaremerewe nimuze ndabaruhura. Mureke twegere Yesu tumwisunge. Naje kubwira ngo itegeko rye rirabohora. Uyu Lazaro ngo yari yapfuye, ngo amaze iminsi 4 mumva, yaranutse amaze kubora. Iminsi 4 ku muntu wapfuye ni myinshi, ariko ngo itegeko rya Yesu riraza riramuzura, riramukiza. Imana itugirire neza. Amen. Imana yacu twiyereke. Amen. Imana yacu kuzure. Sinzi aho ibyawe bigeze, ariko icyo nzi cyo n'ubu inshuti ya Yesu hari ibiri buzuke. N'ubu inshuti ya Yesu hari ibyo ategeka bihaguruke, hari ibyo ategeka byongere bikomeze, hari ibyo ategeka bikinguke, inzugi zikinguke. Itegeko rye. Ese uri umuvandimwe we, uri inshuti ye, uramukunda, urumva wishimiye kubana na Yesu, urumva wishimiye kumukorera, urumva wishimiye kuba inshuti ye. Itegeko rye rirabohora, itegeko rye rirakiza. Egera Yesu akubera umwami n'umukiza, egera Yesu akubera umuvandimwe, egera Yesu akubera byose. Itegeko rye rirakiza. Mwene data niwe nje kubwira. Aha rero Marita ngo ntabwo yari agifite ibyiringiro bya musaza we. Kubera iki? Kubera ko yari yaranutse. Ariko nubwo yanutse aziranye na Yesu, nubwo yanutse ari inshuti ya Yesu, ari umuvandimwe we, ari inshuti ye. Birashoboka nawe ko waba ugeze mu kibazo ariko uri kumwe na Yesu, Yesu akuzi. Birashoboka ko waba urwaye, uryamye ku gitanda cy'uburwayi, ariko mu by'ukuri nje kukubwira ngo itegeko rye ribyutsa umurwayi kwa muganga. Itegeko rye rikingura inzugi zikinze. Itegeko rya Yesu rifungura ahafunze. Itegeko rya Yesu ribohora ahaboshye. Itegeko rya Yesu rirakiza. Nje kukubwira ngo itegeko rye rirakiza, rikiza indwara, rikiza. Itegeko rye rikingura ahantu kure, rifungura ibifunze. Itegeko rya Yesu rirakiza, riratabara. Uyu rero ngo Lazaro ngo yaramaze iminsi 4.
itegeko Yesu atanga rirakiza, itegeko Yesu atanga rirabohora, itegeko Yesu atanga rirakiza. Amusanze mu gituro, asanga ngo amaze kunuka, ariko ngo Yesu arararama, arahamagara data, aravuga ngo nsanzwe nzi kunyumva, ariko mbikoreye kugira ngo abantu bose baraha bamenye yuko wantumye, bamenye yuko turi kumwe. Hari ibintu Yesu azakora kugira ngo abantu bamenye ko muri kumwe nawe. Hari ibintu Imana izigaragaza ku bwawe kugira ngo abantu bamenye ko wakiriye Imana ifite imbaraga. Hari ibintu Yesu azakora kugira ngo ayereke abantu yuko hari mu itandukaniro ry'abamuzi n'abataramumenya. Mwene data, ntabwo mbizi, sinzi aho ugeze, sinzi icyo ukora, ariko ibyapfuye, ibyo wanyazwe, ibyagiye, ibyahombye, itegeko rye rijya bigarura. Itegeko rya Yesu rirakiza, rikiza indwara zikomeye. Itegeko rya Yesu ritanga ubuzima, umuntu akaba muzima. Iri tegeko ryakwera za rumumva ntabwo ryananirwa kukuzurira ibyawe, ubucuruzi bwawe bwahombye, impano zawe zazimye, Mwuka Wera watakaje, ibihe byiza wagiraga imbere y'Imana bitakigarutse, ukumva byararangiye. Ariko nukomeza ukisunga Kristo nk'umwami n'umukiza, itegeko rye rirabigarura, riragarura ibihe byiza wagiraga, riragarura Umwuka Wera wajyaga wuzura, riragarura ibyishimo by'umutima wahoranye. Itegeko rya Yesu rirarema, rirabohora, riragukorera deliverance. Barakuboshye, abarozi barakuzingazinze, iminsi mibi yarakwangije, ariko itegeko rya Yesu rirabohora. Nje kukubwira ngo nukomeze umwizere, mwikomezeho. Nategeka hari ibiri bukunde, nategeka hari ibiri bwemere. Lazaro yari amaze iminsi napfuye, ari mu gituro, ngo aboshye amaguru n'amaboko. Hanyuma Yesu we aravuga ngo ntabwo yapfuye, arasinziriye, ngiye kumubyutsa. Hari ibyo Yesu ari bubyutse wawe. Muzaniye ijambo rivuga ngo Yesu arabyutsa ibyawe. Itegeko rya Yesu rijya ribohora, rikabyutsa ibintu. Itegeko Yesu ategetse, agategeka ngo birakomera. Iyo yategetse ibintu birakomera. Yategeka ngo ubaka urubaka, yategetse ngo byarura byara, yategetse ngo hekura heka, yategetse ngo jya mu kazi ukajyamo. Kabona niyo baba barakakwimye, ariko itegeko rye kubera ko ribohora ka kazi ukinjiramo. Itegeko rya Yesu rirakiza, rikiza indwara zikomeye, rikiza ubugumba, rikiza ubuhumyi, rikiza ubupfubyi. Mwene data, nje kukubwira ngo wirira niba uri kumwe na Yesu. Ntiwongere gukuka umutima, ntiwongere kwibaza uvuga ngo isi igeze kure, isi icuza umwijima, isi yose icuza umwijima. Nubwira kabiri, nta mahoro y'isi, niko Uwiteka avuga. Ahubwo wisunge Yesu kugira ngo agukurireho umwijima imbere, kugira ngo akumurikire umucyo w'Imana. Je kukubwira ngo isunge Yesu, mwizere nk'umwami n'umukiza. Uwazuye Lazaro ari mumva, ari mu gituro, agakuraho igitare. Uyu munsi hari igitare kigukingirije, hari igitare gikingiranye ibyawe, ariko itegeko rya Yesu riragihirika. Hari igitare cyagutsikamiye kidatuma uvuga, hari igisika kikuri imbere, hari igisika cyagukingirije. Nta muntu ukubona wakurambagize, nta muntu ukubona ngo agushakire akazi, nta muntu ukubona ngo agusure, ariko itegeko rya Yesu riracagagura icyo gisika rikureho. Imana itugirire neza. Amen. Imana yacu habwe icyubahiro. Amen. Nisha kukubwira ngo kunda Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, mwizere. Niwe buye ryanzwe n'abubatsi, ngo ariko kububatsi ku Mana ngo niryo rikomeza ifuruka. Yesu hari abantu batamuzi, bafite akaga, bafite amakuba, abantu batazi Kristo nk'umwami n'umukiza. Warugeze mu gihe cyo gukunda Imana, warugeze mu gihe cyo gukunda Kristo umwana w'Imana. Yamuduhaye nk'icungu, yamuduhaye nk'umucunguzi wacu. Ndagira ngo umwizere uyu munsi, wakire Kristo nk'umwami n'umukiza. Uyu munsi umuhamagara abo wa mbere mu buzima bwawe. Uyu munsi umwiringire, uyu munsi ntujye kureye, uyu munsi umuhamagare azabane nawe. Mwene data, ese
isi igeze kure yugarijwe n'umwijima, ariko wowe wari ugeze igihe cyo gukunda Imana, cyo kugarukiraho ukizera Kristo nk'umwami, kubera ko itegeko rye ribohora, akakubohora, akagushyira mu mucyo, akakubohora, akaguha amahoro mu mutima, akakubohora. Yabwiye abigishwa ati ndagiye, ariko nzabohereza umwuka wera, kandi mbasigiye amahoro, mbasigiye amahoro adatangwa n'isi, amahoro adatangwa n'akazi, amahoro adatangwa n'urubyaro, amahoro adatangwa n'umugabo, amahoro ava ku Mana, ava kuri Yesu. Ayo niyo yagusigiye, niyo yasigiye twebwe abakirisitu, twebwe abamwizera nk'umwami n'umukiza. Rero nje kukubwira ngo itegeko rya Yesu rirabohora. Ntihongere kumva uboshye, ngo wumve uraboshye, ngo uvuge ngo Mana ubu nzabohoka nte. Hari abantu usanga ngo barajya gushaka ukuntu bakorerwa deliverance ndetse tabibona. Simpakana ko deliverance itabaho, ariko nukizwa neza ukizera Kristo nk'umwami n'umukiza, ukaga icyaha n'igisa nacyo, Yesu arabohora ubwe. Niwanga icyaha n'igisa nacyo ukarekura ikibi ukanga urugomo, Yesu arakubohora. Itegeko rye rirakiza, rirabohora. Niwakire Kristo nk'umwami n'umukiza, reka kuguma mu burushyi, Yesu araruhura. Reka kuguma mu kwiheba, reka kuguma mu kaga, reka kuguma mu nzangano, reka kuguma mu mashyari, reka kuguma mu bibi. Ngwino hunga umujinya w'isi, hunga umujinya w'ibyaha. Ibyaha birica. Ngwino Yesu akubohora, itegeko rye rirabohora. Yavuze biraba, yategeka bigakomera. Ngwino umwegere, ngo nibuye ryanzwe n'abubatsi, ngo nyamara ku Mana ngo niryo rikomeza ifuruka. Itegeko rye rero iyo yategetse ntawamukoma mu nkokora. Iyo yavuze ngo ni wige, nta muntu wakubuza kwiga. Yavuze ngo urambagizwe ushake, nta muntu wakubuza kurambagizwa. Abantu bavuga ngo abarozi babaho, ariko kandi Yesu yategetse itegeko rye ryahagurutse ricagagura imbaraga z'abarozi, ricagagura imbaraga z'abapfumu, ricagagura imbaraga z'abakonikoni. Iyo Yesu yategetse rikuraho ibyo byose byari bikubereye inzitizi n'imbogamizi ku buzima bwawe. Ngwino wizere, ngwino ukizwe, ngwino wakire Kristo nk'umwami n'umukiza, ngwino akubere byose ku buzima bwawe. Itegeko rye rirakiza, riraruhura. Ngwino uruhuke, Yesu atanga amahoro. Ngwino ukizwe, Yesu arakiza. Ngwino wizere Kristo nk'umwami n'umukiza, ngwino umwiringire, arashoboye. Ngwino umuhanga amaso. Mana ishimwe. Rero reka dusome uyu murongo muri Luka ibice 19, duhere ku murongo wa 29. Umutwe w'ijambo ravuga ati Yesu ajya i Yerusalemu ahetswe n'indogobe. Ngo Yesu ajya i Yerusalemu ahetswe n'indogobe. Umurongo wa 29. Ageze bugufi Betifage, ageze bugufi bw'Betifage ni Betaniya ku musozi witwa Elayono, ni Betaniya ku musozi witwa Elayono. Atuma babiri bo mu bigishwa be ati, mujye mu kirero cy'imbere yanyu, nimwinjiramo muri bubone icyana cy'indogobe kiziritse, kitigeze giheka umuntu, nuko mukiziture mukizane. 31. Kandi nihagira umuntu ubabaza ati, murakiziturira iki? Mumubwire mutya, databuja niwe ugishaka. Mumubwire mutya muti, databuja niwe ugishaka. Mana tugirire neza. Amen. Aravuga ati nimugende, murabona icyana cy'indogobe kitigeze giheka umuntu, mukiziture mukizanire. Itegeko rye rirabohora. Kenda bazitura icyana cy'indogobe. Ati kandi hagira umuntu babaza ngo niki mugitumye muzitura indogobe, uvuge ngo databuja niwe ugishaka. Yesu yavuze biraba, yategeka bigakomera. Yesu ni umwami, mureke tumwizere, mureke tumuhanga amaso. Hari ibyo wari buziture,
hari ibyawe biri buze, hari ibyawe data ari bubohore, hari ibyawe data ari buzane. Uyu munsi nkuzaniye ijambo ngo itegeko rya Yesu rirabohora. Nawe umwizera kubohorera ibyawe, hari ibyawe biboshye pe. Ariko uyu munsi umenye ko Yesu wizeye ajya abohora. Umenye ko Yesu wizeye azitura ibiziritse, azitura ibyaboshywe, azitura ibyavumwe, abivumura. Kubera ko kuvuga gusa itegeko rye gusa ntacyo ari buvuge, ntacyo bari buvuge. Mwe muzitura icyo cyana cy'indogobe mukinzanire, nagira ubabwira ngo ni databuja. Imana itugirire neza, mureke tumwizere Kristo, mureke tumwizere. Yemwe abarushye, yemwe abaremerewe, yemwe abafite intimba zo mu mitima, yemwe bumva binaniranye, yemwe bumva bitashoboka, yemwe abarwaye indwara zakuye umutima, yemwe bari mu minsi mibi, nimuze musange Yesu arabaruhura. Yesu ni karuhura. Ndagushishikariza kugira ngo ibyo ngibyo byose itegeko rye ryabikuzanira, ryabirema, ryabitunganya. Itegeko rya Yesu rirarema, riratunganya. Imana itugirire neza. Ndagira ngo rero ngusengera Imana. Ahari Kristo ntunamuzi, ujya wumva bamuvuga, cyangwa se wari umukristo urananirwa, umaze gucogora, umaze kumva urushye, ariko uyu munsi ndagira ngo tugusengere Imana data wa twese akubohore. Itegeko rye rirabohora. Akubohora izo ngoyi z'umwanzi, akubohora ako gahinda kakwizingiyeho, akubohora uwo mubabaro urimo, akubohora ibyakuziritse ngo ntubyare, ibyakuziritse ngo ntukore ngo bikunde, ibyakuziritse ngo ntuwuzure umwuka wera, ibyakuziritse ngo ntugire iyerekwa, ibyakuziritse ngo ntuvuge ubutumwa, ibyakuzirikiye aho hari. Itegeko rye rirabibohora. Ibyakuziritse ngo utagira icyo ugeraho, ari ibintu byakuziritse, ariko itegeko rya Yesu rirabohora. Ribohora Lazaro ari mu gituro, ribohora indogobe y'umuturage, rirabohora. Itegeko rya Yesu rirabohora. Ndagira ngo uyu munsi tugusengera Imana, Imana ikubohora. Kandi uyu muburo ntuwirengagize, ni wowe Yesu akudutumyeho. Mana ni wowe ushaka, Mana ni wowe ugira ngo ibohore. Ntabwo nzi aho wabohewe, ariko uraboshye. Itegeko rye rirabohora rero. Mureka twizere Imana. Mana data wa twese, Mana nyiribihe, Mana nyirubutware, Kristo w'i Nazareti, bohora uyu mugabo, bohora uyu mugore, bohora uyu musore, bohora uyu mukobwa, mu izina rya Yesu. Ingoyi zamuboshye uzicagagure, uzicisha inkota yawe mu izina rya Yesu. Uwaboshywe n'indwara, uwaboshywe n'ibyorezo, uwaboshywe n'amakuba, uwaboshywe n'agahinda, uwaboshywe n'ibyago, uwo wese umubohore. Itegeko ryawe rirabohora Kristo. Mana wongera abantu, wongera agakiza, imbaraga z'Imana zibabeho, bakunda inzu yawe, bakunda agakiza, babohoke. Abarukene baremerewe ndabasengeye, abarwayi nibakire, indushyi niziruhuke mu izina rya Yesu. Ubohora umuntu mukure mu byaha, umushya agakiza. Mwami Yesu, agakiza, umuha agakiza uyu muntu urushye, nyamara ni wowe uruhura, ni wowe ubohora abarushye. Urakoze kugize neza, wongera abakizwa, gabanya umubare w'abarimbuka, wongera abakizwa. Ndabasengeye, ijambo ry'Imana rikwere kuri buri wese. Uyu muntu urwaye ibere, uyu muntu urwaye urwagashya, uyu muntu urwaye umwijima, uyu muntu urwaye amaso, turasengera indwara tuzikubitishije inkota y'Uwiteka. Bohora amaso y'uyu muntu, bohora amaso ye, mukize akaga, mukize amakuba, bohora inda ye. Uyu ufite randevu yo kuzabagwa, mubohore mu izina rya Yesu. Uyu uri gupfuka umusatsi wamushize ku mutwe, ufite indwara yo mu maraso, turamusengeye yakire gukira. Urakoze Mana, urabohora, ukabohora abagabo, ubohora abagore, basore n'inkumi, abo jya ubabohora. Urakoze kubikoze, cyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu, amen. Imana ibaha umugisha. Yari Gatera Jose guturuka muri Philadelphia, amena. Imana ibishimire. Philadelphia, Imana irakira.